Bankunze none ngo barashaka kuza kunsaba mu rugo kandi ntabwo babizi. Gusa urumva washinze wa mbwakazi? Ntabwo nashinze. Ese abahungu baza kugusura wakundanye nanjye mukuru natarakundana, ubwumva ari byo? Ibyo se birandeba? Niba bitakureba, ariko ibyo ntabwo abahungu bemewe kuza kukureba hano ngaha. Muzajye guhurira ahandi. Nese Olivier arabizi? Ntabwo abizi. Genda rero muganirize, njyewe nanjye hari ahantu ngiye, ntabwo mara. Mwiriwe, papa. Mwana wawe. Yego papa, hari abahungu bankunze none barashaka kuza kunsura. Umwana wawe batari ibirara? Oya, ntabwo ari ibirara. None se papa, urabyemeye? Nta kibazo, mwana wanjye, ariko baba batari ibirara? Oya, ntabwo ari ibirara rwose, ni abahungu beza. Nta kibazo, mwana wawe. Sawa, reka Sawa, njye ntari mwana wawe. kwitegura. Aha ntari. Allo, kamagaje inshuti yanjye sha. Allo, urasha Sipiriya, umukobwa wanjye yagiye kumusaba, ngwino ufashe kubakira mwana. Banguka, banguka, bansanga mu rugo. Uyu munsi karaguruka. Cyane, nanjye naba nkubeshye rwose kuri uyu munsi ko karadushavuza. Naho kubera gutebeza harimo birango kuva mu cyumweru cyashize. Nteze ubu njye ikibazo ni iki kigofero, uze mvuge ko ari iki kigofero ngera. Byashoboka. Shaka karacamo, ibintu byose ni iby'Imana. Nakubwiye. Ibiki se kandi? Gutwara ka kazi wa muntu atera umwaka w'icyumweru. Oya, ntaribi, buriya Imana irabizi rwose. Uriya muntu. Rega byose ni iby'Imana, nshuti. Iwabo bahinga umwaka w'icyumweru, buriya dutewe w'ukwezi. Kuko se barawutera. Uzi iyo wumye wamara n'imyaka 3 utaratunga igiceri Cyamaye cy'ijana. nka rwatobyaye none ubu ese ubu ko we bawutsindagiye mu maho mu gutebeza, ubu njye nanjye bawutsindagiye mu ngofero. Ko twese ari kimwera, ko tuzirasa. Nta kundi, muvandi. Ese bro, meze bite se? Shani fresh ari kabisa. Neza. Mbese mwabizi ngahe mwebwe bavandimwe mwana mfite? Sha, turabizi cyane rwose. Nese muvandi, wagira ngo tugufashe iki? Ahantu nari ngiye gusaba icyana kandi ni mu ngagari, kandi nta cyangwa ufite, nta myenda mwaba mufite ngo muwunize. Ko natwe ntayo dufitera? Natwe urabidodo, ni umwenda umwe nk'uw'ifi. Uwuhe se mwana? Ahubwo se mfite igitekerezo, ugiye gusaba icyaha? Hariya mu ngagari za danger. Nta n'ikote? Habe namba. Nta n'umwenda n'umwe ufite wo kwambara se? Akugu nabanje kugutera uko nyifite, habe na ruto. Ubwo système tugiye gukoresha, sibyo? Urabizi yuko urumva bogisi nyine, bogisi amacikopo. Ndazizi. Ni umwenda uhora ukeye, witonde. Ibyo byo. Kandi noneho buriya mukoze nk'agashya, mukawambara mwese, mukambara bogisi, mukagenda mwese mwambaye bogisi, sibyo? Byameze nk'aho ari kositimu, byatunga n'abantu bose. Ako gatekerezo urakumva? Ni imbyeyi. Kuko ntabwo twajyana izi déchiré zadushiriyeho, urabizi twarakubiswe n'iki, ariko wenda akamucikopa kaba kakiri rwose, baduseka. Kuko rata ikabutura ntabwo ibigaragara neza mu gusa, ahubwo buriya ka bogisi, ako gatekerezo ni inyamibwa. Narababwiye ngo njye mbarusha amashuri abiri yanjye. Turanatira ariko. Kendaga kuyamara. Bogisi yo ndagutiza, nta kibazo. Nta kibazo. Ndagafite. Ntayo. Ndagutiza. Ahubwo se komera kutagafura ubu wagafuzira? Ewe data we, uno munsi wagira ngo Imana yari yandabuye. Wambwira gute ko umuntu yikorera amakara bogisa yanjye? Oya, uno munsi wagira ngo nari naganiriye nawe wa kintu. Ntitukihagararareho. Nanjye yego mperuka kugafura mu cyumweru gitaha, ariko ntabwo nakihagararaho, ariko nyine kajya gusa umukara. Erega nyine yego umukara burimo, ariko uwo mukara none wawukuyemo hasigayemo twa tuntu. Mwe muri izo bifu mwana, muze tugende turebe ngo tudasanga abantu nigendeye. Abantu nabateguje biteguye neza. Ariko kandi mbura umuntu mvara, mbura umuntu mvara. Kandi gatekerezo, turabizi tugiye tuvuga ikinyarwanda, hazana ibintu by'inkwano, mva ari mu bakire ngo za miliyoni, ngo yize kaminuza, kandi we nta nabiri ufite. Habe na primaire. Turahiga ikirimi tugende tuvuga kitari ikinyarwanda. Ikihe se? Scott gipkatka. Cyangwa upurapa y'ipinda. Cyangwa twopwe. Cyangwa njese wese byavuyemo twagiye, ntugire ubwoba. Twapa GPF. Yese goso. Kwa GPF. Yego. None se Cyatsi, abo bantu bari he ko batari kuza? Bambye ko izo nuguru baraje maye, reka dutegereze. Aha, reka ntegereze ndebe abo bakwe da. Nyirababwiraga waza nta cyangwa uhagaze. Yeweka we. Nawe ndebera. Ndebera. Ubundi ino sitiri ya Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run ó já mi lára jẹ. Bamwikiza wambare bogisi kwiterisha. Niko bimeze. Turasura twambaye amapantaro. Nimba atari umwako ni ibirundi cyane kiracyuranye. Ndabona baje. Niko sha Teta, ngwino hano. Papa. Asazese usubise by'umutose. Ibi biri bari kuvuga ni bwoko kira? Simbizi wa muntu. Niko mwana wa. Ibi birare byo wambwiraga. Yego papa nabangara. Ibi bari kuvuga ni bwoko ki? Ese mwana wa reka nkubaze. Ibi bari kuvuga ni bwoko ki? Nyine abangaba ni abakongomani kandi abakongomani. Yes, VCS. VCS. Nous sommes ces os. Ese kiriya hano hantu twari turi bwashoboka. Cyakora n'umwe. Abantu ntabwo turi bwumvikane kabisa. Iyi birara. Cyakora mana ikintu nagufasha ngo uhamagarire umuntu wumva uru rurimi ataza kubwira. Mpamagarira ibi ni ibirara. Noneho ndebera iki kirara cyoco. Mana ahubwo amaherezo ndabona bari bugukubita. Uziko iki kijama kingereye Ingofero mana. se yoroheje ku ruhande. Meze bite muvandi? Waje ukagira akantu dufashaho gatora. Hano munsi ya Facebook urahita uhabona. Nisi byose mabwisi asaba sanga bapaze pikopo baba kipize kapani kwepebwe kwapa rapa kupungupe yepego tapa bipigo kupungupe kapa bipigo nabi bosonyese Asangese nusukoso nasabusoso. Cyasazese. Gasaspesires. Ye aba bantu bavuze ngo ikira. Yes. Ese ni biki? Yes. Yesi kuso Bavuze ngo ikira. Navuze ati nta kintu bafite cy'inkwano. Nupo kupuripi napa gapaswipi ndese. Nta kintu bafite cy'inkwano se umukobwa wacu turamubahera umwe. Aba ni abakire ni abafite amabuye y'amagaciro. Usubasa mudusufisitese asa masa busiyesi asa gasa cisi yoso. Noneho Noneho uranyuranye mana noneho bakuzaniye amabuye y'agaciro. Usumba mapa zipikopo twapa jepe zepeyeopo. Barimo baravuga ngo ikira. Baragukijije burundu. Mana barayafite se koko utabeshya? Baraje bakumenyeremo. Abantu ntacyo. Noneho baragukijije ugiye gufata amabuye y'agaciro. Niba amabuye y'agaciro n'umukobwa njye ndi bubahe wa. Ugize ngo nga amabuye y'agaciro. Niko mwoga acika amatwi mwe ubu twaba tuyafite tukaba duhagaze aha ngaha. Nga babiruka bitera n'isese. Niko mwabirara ngo nta mukobwa njye ndi bwabahe. Aha ni muri Kongo gumana umukobwa wawe kizaguhomba. Kasa ndise ubunasa kisikujisi busurasa. Kandi wowe Nasa kusu kusu. azakumurikira rubumu nk'uko bazimurikiye abandi. Kasa skweserese. Reba Basa gisi sasa sasa mwese. Kwisi masa nusu.